bana b'Imana ni muhumure. None kuri wa gatatu tariki 18 ugushyingo 2020, isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa 4 murongo wa 2 kugeza kwa 11. Ngewe Yohani ndareba mbona irembo rikinguye mu ijuru, maze ijwi rimeze nk'irya karumbeti nari numvise mbere rirambwira riti, zamukuze hano maze nkwereke ibigomba kuba hanyuma y'ibi ngibi. Ako kanya ntwarwa na Roho w'Imana, maze mbona intebe y'ubwami y'Imana iteretse mu ijuru kandi kagera n'uyicayeho. Wari uyicayeho yabengeranaga nk'ibuye rya yasipi na sardoni. Intebe y'ubwami izengurutswe n'umukororombyo urabagerana nk'ibuye ry'agaciro gakomeye. Intebe 24 zari zikikije intebe y'ubwami, zicaho abakambwe 24 bambaye ibyererana kandi batamirije amakamba ya zahabu ku mutwe wabo. Mu ntebe y'ubwami hasohokaga imirabyo, amajwi n'inkuba. Amatara arindwi yakiranaga imbere y'intebe y'ubwami arizo roho ndwi z'Imana. Imbere y'intebe y'ubwami hakaba inyanja isa n'ikirahure kibonerana. Hagati y'intebe y'ubwami n'ibikikije hari ibinyabuzima 4 byuzuyeho amaso imbere n'inyuma. Ikinyabuzima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri kigasa n'ikimasa, icya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu, naho icya kane kigasana kagoma iguruka. Buri kinyabuzima muri byo uko ari 4 cyari gifite amababa 6, ntibyahwemaga kuririmba amanywa n'ijoro bigira biti, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Ni nyagasani Imana umushobora byose, wahozeho, uriho kandi ugiye kuza. Uko ibyo binyabuzima byahaga ikuzo n'icyubahiro kandi binashimira uwicaye ku ntebe y'ubwami, uriho uko ibihe bizahora bisimbura n'iteka, abakambwe 24 bari bapfukanye imbere y'uwicaye ku ntebe y'ubwami basenga uriho uko ibihe bizahora bisimbura n'iteka, bakanaga amakamba yabo imbere y'intebe y'ubwami bavuga bati, nyagasani Imana yacu, ukwiye guharirwa ikuzo, icyubahiro n'ububasha, kuko ari wowe waremye ibintu byose, washatse ko bibaho maze biraremwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Luka umutwe wa 19 murongo wa 11 kugeza ku 28. Mu gihe abantu bari bamuteze amatwi, Yesu yongera kubacira umugani kuko yari ageze hafi ya Yeruzalemu kandi hakaba hari abibwira ko ingoma y'Imana igiye kwigaragaza ako kanya. Nuko aravuga ati, umuntu w'igikomangoma yagiye mu gihugu cya kure ajyanywe no kwimikwa byarangira akagaruka. Nuko amagara 10 mu bagaragu be abaha ibice 10 bya feza, arababwira ati, muzabikoreshe neza, muzunguke kugeza igihe nzagarukira. Ariko abaturage be baramwangaga maze bamukurikiza intumwa zo kuvuga ngo, ntidushaka ko uri yatubera umwami. Amaze rero kwimikwa aragaruka, ahamagaza abagaragu yari yahaye feza ze kugira ngo amenye icyo buri muntu yungutse. Uwa mbere araza aravuga ati, nyagasani, ifeza yawe yungutse izindi 10. Uyu mwami aramubwira ati, nuko nuko mugaragu mwiza, kubera ko abanyangamugabo mu bintu bike uzatwara imigi 10. Nuwa kabiri araza ati, nyagasani, ifeza yawe yungutse izindi 5. Nuwo ngumwami aramubwira ati, nawe uzatwara imigi 5. Undi nawe araza ati, nyagasani, dore ifeza yawe nayibitse neza mu gitambaro, koko naragutinye kuko uri umunyamwaga, utwara ibyo utabitse ugasaruraho utabibye. Umwami aramusubiza ati, amagambo yawe maze kwivugira niyo ngiye kukuziza, wa mugaragu mubi we. Wari uzi ko ndi umunyamwaga, ntwara ibyo ntabitse ngasarura ibyo ntabibye. Wabujijwe n'iki gushyira feza yanjye mu isanduku y'ububiko ngo ningaruka uyimpane n'inyungu yayo? Nuko abwira abari aho ati, ni mu mwaka ifeza ye maze muyihuze ifite ari 10. Baramubwira bati, nyagasani, ko afite se nyine 10? Umwami arabasubiza ati, ndabibabwiye, ufite wese bazamwongerera, naho ufite ubusa bazamwambura n'utwo yaratunze. Naho abanzi banjye banze ko mbabera umwami, nimubazane hano mubicire imbere yanjye. Yesu amaze kuvuga ibyo abarangaza imbere azamukaga ni Yeruzalemu. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nimukore cyane bishimisha nyagasani. Muri aya masomo turazirikana ku ngingo yo gukoresha neza igihe Imana yaduhaye. Yesu umwami wakoresheje neza igihe cye akatwitangira ku musaraba kubera urukundo, natwe aradusaba ko abagaragu beza bamukorera bakamwogeza. Igitabo cy'ibyahishuwe turi gutega amatwi mu isomo rya mbere kirimo imvugo ishushanya n'ibimenyetso bisaba gufindura kugira ngo wumve neza ubutumwa bukubiyemo. Reka rero twibande ku binyabuzima 4 byavuzwe bikoresha neza igihe bisingiza Imana. Bati, ikinyabuzima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri kigasa n'ikimasa, icya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu, naho icya kane kigasana kagoma iguruka. Ibyo binyabuzima ko ari 4 ntibyahwemaga gusingiza uwicaye ku ntebe y'ubwami bikamuririmbira ubuziraherezo. Amen. Ibinyabuzima 4 bishushanya abanditsi 4 b'ivanjili, umusoresha Matayo,
umuntu wari ufite umurimo utazwi ariwe Mariko, umuganga Luka n'umurobyi Yohani. Ivanjili ya Matayo ifite ikirango cy'intare, intare nk'umwami w'ishyamba Roi. Nuko Matayo akabihuza n'uko Yesu ari umwami, umwami ukwiye ubutegetsi. Naho ivanjili ya kabiri ya Mariko ifite ikirango cy'ikimasa, ikimasa nk'itungo ryo mu rugo, animal domestique. Bityo ivanjili ikerekana Yesu nk'umugaragu mu rugo, serviteur de Dieu, utaraje kugaragirwa ahubwo gutanga ubugingo bwe ngo bincungu ya bose. Amen. Yesu ni umugaragu w'Imana. Naho Luka we abona Yesu nk'umuntu ome, nka muganga akabona Yesu mo umuntu w'impuhwe ukiza abarwayi, akifatikanya n'abantu, umwana w'umuntu. Naho Yohani ikirango cy'ivanjili ye ni kagoma, egle, inyoni iguruka mu kirere igashushanya Imana iri hejuru. Yohani akabona Yesu nk'Imana. Aya magambo ane, umwami, umugaragu, umuntu n'Imana, ayo ni amazina ya Yesu aganisha ku bucunguzi. Yesu akwiye ibisingizo ubu n'iteka ryose. Amen. Mu ivanjili turumva Yesu uri ku Yerusalemu, wa mugaragu akaba agiye gutanga ubuzima bwe kubera twe. Muri uyu mugani Yesu arifuza kudusigira umurage wo gukomeza kubyaza umusaruro inyisho ze yaduhaye kugeza igihe azagarukira tukamwogeza ku isi yose nk'abanditsi b'ivanjili. Ya mirimo ine ya Yesu igaruka muri ivanjili. Twumvise amafeze 10 yahawe abagaragu. Matayo we akoresha amatalenta 10 anabyo twazirikanye ku cyumweru gishize. Umubare 10 mu Giheburayi yod ni ikiganza kibumbye gifite intoki 10, bivuga gukora. 10 kandi ni amategeko y'Imana tugomba gukurikiza akadufasha kubana n'Imana bagenzi bacu. Feza imwe yari ifite agaciro k'amadaraki 100 kandi daraki rimwe byari umushahara w'umukozi ku munsi. Ugereranyije n'ubu, feza imwe yangana n'100,000 by'amanyarwanda ku mukozi ukorera 1,000 ku munsi. Iyo mpano ya feza ni ikimenyetso cyoroheje cy'imigisha. Iyo migisha yaba abakristu bose, dore ko muri ivanjili umwami abaha feza 10 bose icyarimwe nka cya kiganza kibumbye, amaboko abiri dusabwa kuvana mu mufuka ubundi tukajya ku murimo nta guta igihe. Munyemere tugaruke gato ku itandukanyizo hagati y'ingabire n'impano. Ingabire ni inshinga kugaba. Ingabire ndwi za Roho Mutagatifu atugabira muri batisimu zigasendera no mu gukomezwa: ubuhanga, ubwenge, ubujyanama, ubudacogora ku Mana, ubumenyi, ubusabanira Mana n'igitinyiro cya Nyagasani. Byumvikane ko witwa umukristu wese yabishaka atabishaka izi ngabire arazifite. Naho impano ni inshinga guha cyangwa guhabwa. Ni imitungo y'umwihariko Imana umuremyi wacu ahereza abantu ku mpamvu eshatu z'ingenzi kugira ngo bayikoreshe mu gukorera Imana, mu gufasha abandi ndetse na nyirubwite ikamufasha. Impano yose itari gukoreshwa neza muri ubu buryo butatu hari ubwo irangira cyangwa tukayamburwa, bityo ikaba yahabwa undi. Bakristu, ubuzima dufite n'impano y'Imana. Hari impano itangaje Imana yahaye abatuye isi bose ku rwego rungana n'igihe. Buri muntu wese agira amasaha 28. Perezida akoresha 28, papa niyo akoresha, umunyeshuri, mwarimu, umuhinzi, umucuruzi, umurobyi, bamaneko, abazamu, abakuru n'abato, bose ni 28, nta urengerezwaho. Ariko igitangaje bavandimwe, hari abantu bamwe bahora mu miborogo ngo nabuze umwanya wo gutabara abandi, gusura, gufashanya, kwita ku bandi. Mutagatifu Agustini ati, ntukavuge ngo wabuze umwanya, ahubwo ikibura ni urukundo. Yesu rero twaramubonye ku musaraba, we uhuza rwa rukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wacu. Ni ya mafeza 10 nk'amategeko y'Imana 10, amategeko y'urukundo rw'Imana na mugenzi wacu. Igihe rero kidufasha kubyaza umusaruro impano twahawe tugaragariza abandi urukundo. Umugabo yari afite umugore w'umunebwe watagiye igihe cyane, akirwa yicariye yiryamiye anidegembya. Nuko umunsi umwe umugabo aramwicaza aramubwira ati, wa mugore we, papa yapfuye afite imyaka 60, mukuru wanjye akurikiraho apfa afite imyaka 40, ngewe ubu ngubu ko mfite 35, sigaje ingahe? Umugore akoze imibare y'itegeko ry'itatu asanga ku bw'itegeko umugabo we nawe atari kuba kiriho, mbese ni nkaho yapfuye. Nuko asubiza umugabo we ati, yewe uri mu myaka y'inyongezo. Nuko umugabo we aramubwira ati, gabanya rero imiteto ukore, kuko twese turi mu myaka y'inyongezo, none se uzasiga inkuru ki imusozi? Bavandimwe, tugira inzitwazo nyinshi zo guhisha feza tukaryamisha impano zacu. Reka tuvuge mu eshatu: ubunebwe, uburangare n'ibitotsi. Ubunebwe, tugatanya impamvu nyinshi, ntago mbikora none nahejo, ya mategeko y'abanebwe nahejo. Naho kurangara, tugakora ibintu twishakiye dute igihe kandi atari byo twatumwe, tugahugira mu nyungu zacu bwite, twikubira aho gukorera abandi ngo tubabagaragu beza b'Imana. Hanyuma ibitotsi, abantu b'abanebwe bagize ibitotsi intego yabo,
musinzira amasaha y'ikirenga. None muvandimwe uzakora ryari? Uri kurota. Bavandimwe, hari abayobozi bamwe basinzira amasaha 20, andi 4 asigaye bakaza kuyamara mu kurya, mu ikabare n'ibyo kwishimisha. Kunegurana bitabuze. Ese uzakora ryari wowe? Uzafasha abandi ryari? Uzitangira abandi ryari? Nutisubiraho bazagusezerera kandi ibyo ushinzwe bazabiha abandi babibyaza umusaruro. Imana yaguhaye impano nyinshi, igihe cyagiye nyarutsa vuba vuba, uzikoreshe neza inzira zikiri nyabagendwa. Harira kwigana Yesu umwami, umusaseredoti n'umuhanuzi, we mugaragu mukuru, buri munsi w'umugaragu mwiza wa nyagasani ku murimo we. Mutagatifu Teresa wa Vila ati, mwisinzira isi ishya. Amen. Padiri Masumbuko la Disirasi, wa diyoseze ya Cyangugu.